ngerageze ndebe ndeke kumwereka yuko namupinze, ariko ndi kubona ntazi pe nubwo namukunze. Gusa nyine reka ngerageze ndebe yuko biri bushoboke, ariko mana ndi kubona ntazi kabisa. Gusa nyine mana yanjye ndamukunda, mbega nyine mba numva tutatandukana. Gusa nyine reka nihangane ngerageze ndebe ko biri bushoboke, mwereke urukundo rwose, wenda azabishobora. Ikibazo kibaye Nta kibazo kirimo, nta kibazo. ubwo wenda nabona gucaca hanyuma n'icyo kigiye nkagira wenda niko usanzwe nanjye sinakwakura ndaceceka. Ntabwo ariko nsanzwe njye numvaga ko bihagije wenda, ariko we ntugira ikibazo wenda uko uri kumbona si wenda uko wanatekerezaga ariko ko bisa kose nta kibazo nzakuba hafi kandi ibyishimo washatse uzabona. nanjye nta kintu kibi nagutekerezaho. Byiza ntacyo nanjye ndumva niba uri kuntekerezaho ikibi ntabwo wari kuba wicaye uri hano bivuze ngo unzane hano. Icyo nzi ko ari byiza gusa unshakira nta kibazo pe. Nta kintu kibi nagutekerezaho. reka ngire ngiye nkomeze urugendo nkomeje ubu mukobwa ejo twari buzahure, ejo nzamushaka tubonane, kandi nkomeze urugendo rwanjye, ahasigaye naho Imana indinira mu nzira. nyuma ndabona nzabishobora, ubu nzajya nshobora kunyonga igare nta n'agatege nigirira. Mana rompa imbaraga kuko njye ntabyo nashobora nk'umwana w'umuntu. Mwene Semakoma ntacyo nishoboreye, cyanjye ni ugusabiriza ku muhanda gusa pe.